Nimushaka umurangize mani. Urava n'ukurangisha. Tugiye gusa tukurangira. Oya amafaranga asirimu ya cyane. Mbabarira ni ukuri na Tugiye gushaka na muhungu wa boss tumurangize. Mom! Mom! Mama! Ntabwo wansiga rwose. Mama, nzaguhorera uriyo abantu bagukoreye ibintu bose bazambona haba papa haba ibirara haba n'ubigize murare wese azambona kwanza ibirara byo ntabwo biri buncike ikibyanga bikunda baracyari hano muri iri shyamba. Hello boss. Wamugora twamurangira. Tugiye kureba na muhungu wawe, tugiye kumuhiga. Mugenzi wanjye ari hewe. Mwari muri bane. Ntabwo tuzi ukuntu byagenze. Tugiye kumuhiga.
Yewe, Madarina, Madarina, what's wrong? Madarina, Madarina sheri. Madarina wapfuye se Madarina wapfuye. Madarina, Madarina we. Madarina. Madarina wapfuye se kandi umugabo yiteho. Madarina araje yewe. Madarina. Madarina. Madarina sheri.
narabibonye we wakoze umuti cyane narakirangije umva narabibonye neza neza burashira aba yakwemera rero guhita nyirangiza ako kanya nizere ko wakoreye umuti nizere ko tugomba kubara neza cyane twafata neza umva kumurusha murakirangije siko numukunda rero cyafataga iyi kana narabibona yaza bavugaje kanda machinya nagasa Squeeze muraje ndi mubi kabisa minofo petit mitsingi Kwamwe. Ferfate karita nakwishura ngaye vuga tukwishuye dutaye seriveri nakwishura ngaye wakaferiti yaski mire abe sinakubeze bahise mwica umva warabinkoreye no kurewa amurangije kabisa karafere mahera uruma mutega amatwi seriveri ntabwo wumva seriveri ako nawe ndazagusiga nk'imfubyi fata akantu ka amaguzi kamwe Bando gatwara wabyaye iki kintu ntabwo nakishyura kuri kw'Imana ntabwo njya nishyura fanta mu kabari fata peti mitsingi ntabwo mwitsoga yamufate konyagi ntabwo mwitsoga ngiye bando gatwara wabyaye ntabwo nakishyura cyakora nabonye fanta mu wayini kanyazi wayini yishaka uyinywe nta kibazo niyo wayikura i Mombasa cyangwa muri Kenya nta kibazo amafaranga ngenda yafite amafaranga nayafite genda uyizane uyisome neza uyifungure neza sibyo sheri fungure neza zashize ziracyari komeza umwe bashaka basarira isicu mana we rego umugabo afite ko inzoga nakagabo abasinze babonye ndi nzanga muri aka kabari ntabwo bazi ko ndi maneko ya reka nze mbemeze fandi wanjye nenda mwizeye ntajya nibuka Yes afana umva bimeze bite uguzi bya makuru mashyashya wa mugabo umwe nyine uherutse kwica umugore we na yanshoreke nyine ngishaka ko bahita babana uzi ko baranga mu kabari wanjye nabanetse none basinze ndagira ngo utebuke vuba vuba n'imodoka banyungiye guta nambarije y'akazi kandi nimutinde bataducika narisohotse hanze nyine barimo barambya ngo nijye gufata ibyo kunywa ngo bazi ko ndi umusinzi ndasohoka bumfashije ire y'akazi ngiye kwambara mumbabare none namuhita mufata imodoka muzi dute tubapakira tubatware sawa fandi batanyumva akazi karatangiye sasa rero wangegera we mu kabari barakomanga bose tumeze neza ukuntu maze iminsi ndi kugushaka maze iminsi narakubuze mu rugo narimo kugenda nzenguruka umujyi wose ndeba ko ndi buze kukubona nawe wibereye hano ngegera wanshakaga se njye kuvoma wanshakaga nkuriki bonye umugore wanjye wambwawe mushyashya musuhuza ikizubazuba mbere y'isha igitomati tomati sha bose nazumite ndimo kugushaka ukumbaza iki ndimo kugushaka ngo ugaruke mu rugo wabuze icyo kurya nawe niyo wabuze mu rugo n'urusaku ugira byibuze aba ari ikibazo gikomeye cyane ubusa niwe mwana mu rugo ngegera wangegera wagenda sakuza ndi radiyo uzi ko vuga si ibyo uvuga uve hano wambwa rogotwa ikikuzanye
maze iminsi none ndimo kwitoza ukuntu nakwica umuntu. Ureka ko cyagiye wabimbaje nkakubwira ko n'ikimonyo ntakica, ariko kuva igihe wishyuye umugore wawe nanjye nsigaye numva mfite imbaraga, nsigaye numva nakwica umuntu. Umva nasinze ndagasa ako niribwa yasinze wakimara we kwica umuntu ninde abikubwiye basi wakikiye n'isazi hari hanze ukayinzanira nayo Bose umugore wase wamwishe twe n'ivuga ibintu byose mwavuga umenye ko byose turi kumwe rwose nari turi kumwe kugira muri kino gihugu cy'u Rwanda nta muntu n'umwe wahohotewe n'ingendo ireba cyangwa ngo ntibimenyekane nyine hano ubusi yuko ari kwikakasa dore yewe tuzi. Bose magambo make wansigiye ngo hasi udufaranga two guhaha, urabona iriya nzu nzayibamo njyenyine nta n'udufaranga mfite two guhaha koko. Bose ubu koko urabona iriya nzu nzayibamo gute nta dufaranga tugiye two guhaha. Bose ubusiramu turabona utazasanga arapfumutse amapine kubera kurwara umugese koko. Wansigiye kako ntacyo kwe turavugana fani